aya makuru y'umucyamane wa Kasarani waba uyazi cyabuza namagambo mbore kansubize gute ya njewe mfite makuru nshingiye kuba twaganiriye bavuga ko amatora aba bamutoye nk'umuyobozi nyuma ngo uri mu bantu bamugwanyije kugira ngo aveho uvuga ko atari muri critère kandi amatora yarangiye ubona guhabwa ubwo buyobozi ibyo reka nkumva nkubwire ibyo ubuyobozi wabajije bwa cyber ka buyobowe n'uwitwa Mike Ndabaramiye wungirijwe na Claude Ndagije uyoboye akarere ka Mihango ubwo nta bundi buyobozi bundi tuzi ntabwabayeho no nta bundi ubwabayeho mbere nubwo twasimbuye wari uyoboye Nkwakire nagushimire wewe ufunguye iyi video abadukurikira muri ahatandukanye ku isi abanyamurenge mwese bari ku migabane itandukanye by'umwihariko abari hano muri Kenya mu gihugu aho dukorera nka BMC Radio and TV uyu munsi ndi kumwe n'umuyobozi uyoboye Mutualité y'abanyamurenge muri Kenya cyo kimwe nuko abanyamurenge aho batuye ku isi bagiye bagira Mutualité zigiye zibayobora mu bihugu bitandukanye uyu mubona numwe reka mvuge ko ni nawe muyobozi urangaje abandi ba chairman buturere dutandukanye tugize umujyi wa Nairobi nje nitwa Bonfise Gapangwa nifuje kuganira nawe nyuma yuko mubizi yuko mu buyobozi bw'abanyamurenge buri mwaka hagenda buri gihe runaka hagenda haba amatora bagatora umuntu uyobora abanyamurenge mu rwego rwa Nairobi ariko kandi bakabatora muri bajya abayoboye turere muri aya matora rero y'abantu umwaka abatuye hano ngira ngo mugize iminsi mwumva ko hari amagambo avuga ko hatari mu bwumvikane hagati y'aba bayobozi by'umwihariko mu gace ka Kasarani bakavuga ko ndetse kenda kwikukira na no mu magambo yagaragaye mu cunamo twari turimo uyu munsi umuyobozi wa Kasarani yafashije ijambo avuga ko ashimiye chairman wa umoja ntiyamufata nk'umuyobozi uhagarariye abanyamurenge kandi yari yatambukijwe imbere nk'umuyobozi w'abanyamurenge nifujije kuganira nawe kugira ngo mubaze cyane ko muziko turi ijwi rya rubanda bwana chairman ndagira ngo mbanze nguhe umwanya uramutse abagukurikiye by'umwihariko abayoboke bawe cyangwa se abanyamurenge batuye Nairobi sawa Chairman kora iyi nkuru nawe waruyize imana ndayizi gusa nyine kandi wowe uri wa Kasarani sinarinzi ko chairman ari bwemera ko kuyivuga yego ndi kumwe na IITV nawe kuri kamera ndatekereza ko iyi nkuru by'umwihariko banatuye hano Kasarani nawe naza kugira ikibazo arabaza kuko tugize amahirwe yo kubona umuyobozi twese murakoze cyane ndagira ngo hari umugabo bigeze kubaza baramubwira ngo bavuze ko aba mu buzima budaseka araseka abashubije wa muntu buri mwaka nyuma y'imyaka ibiri tuza dutora ubuyobozi imanda ishize twari tuyobowe n'umuyobozi wacu chairman Apollinaire Muhoza yari nayoboye n'akarere ka Kayore yashoje inshingano ziwe muri uyu mwaka turimo dukora amatora amatora arasozwa hatambuka Michael ndetse yungirijwe n'uwitwa Ndagije umuyobozi w'akarere ka Mihango dukora remise n'uwari uyoboye Mihango n'uwari uyoboye Mutualité yacu ari wa Apollinaire turasoza kugeza n'ubu ngubu nta mpinduka n'imwe irahaba niba zinahaba zizahaba nyuma y'Imana ibindi bindi nibyo ngorera ku ruhande simfite no kubitendaho ariko umuyobozi ni Mike uyuhaye ivuga ni nawe uyoboye nawe ngira ngo wambajije ufite n'igisubizo umuntu yonyerera mu kanwa iyo mvuga ntiyabeshe uwo wari uvuze wa mugani nyoboye n'akarere ka umoja ariko siko inzego zose n'amatitire wenda umuntu aba afite runaka siko yose aza avugirwa icyarimwe ariko kandi ngira ngo yaba hari undi muyobozi wundi utari jewe niwe wari kudusoreza kino gikorwa
ariko washobojeje kino gikorwa ngira ngo harimo n'igisubizo cy'ikibazo wabajije kandi se niki gikorwa cyonyene gihuje abanyamurenge wanabayemo nk'umunyamakuru wacu ibindi bikorwa gikorwa cya chef Kabarure gikorwa cy'abanyagatumba gikorwa cyo kwita gisaro byo ni bikorwa bihuje abanyamurenge wo ufite igisubizo cyabyo kuberaho giyo biba mu byose ndashoje njewe ndimo ndabariza rubanda kandi ufite igisubizo nashatse kuganira na chairman wa Kasarani umwe mu bayoboye aka karere kavugwa ko gashaka kwikura muri ubuyobozi bw'abanyamurenge bwa Nairobi ntiyabasha kugira icyo nsubiza cyangwa ngo mpe umwanya ngo tuganire ariko mu itangazamakuru batubwira ko iyo umuntu akwimye amakuru abaguhaye amakuru nuko byagenze wewe nabonye rero nagira ngo nkubaze kuba uyu mucemani atibara muri no mutualité cyangwa se abaturage ba hano bavuga ko bo bashaka komoka bakikukira wewe wumva biterwa n'izihe mpamvu bo ababishaka wenda nibo babazwa izo mpamvu niba ubwo nibo bazifite ubwo ngubwo ariko twe tuzi ko abanyamurenge turi kumwe n'abanyagasarane twabanye mu bikorwa hano n'ibya no kwibuka abanyagatumba twarabanye mu bikorwa bihuje abanyamurenge na gembona abanyagasarane narababonye ari benshi ku bwinshi tubabarana twese dutabarana mu bindi bikorwa so niba igikorwa cyo bakiri mu muntu umwe ntiyo jana abanyamurenge ntabakura mu banyamurenge arabambika Yesura ntaha bajana ntaho babaja ibi ayo namakuru wenda y'umuntu umwe cyangwa se babiri bokora ibyabiyongiye ariko nta abanyamurenge bahabaja barava mu bandi banyamurenge bajemo baje mu banzi bacu se bahabatwica ibyo wenda wazamfasha ukamukurikira cyane ukareba uwo muntu nibarinde washaka gucamo abanyamurenge no gukura abanyamurenge mu bandi kugira ngo abashe kumenya izo mpamvu nizihe ariko none si umunyamurenge ariko niba ari umunyamurenge niba ari umunyamurenge nta munyamurenge ukura abanyamurenge mu bandi mbere yuko IITV akubaza njewe mfite amakuru nshingiye kubo twaganiriye bavuga ko amatora aba bamutoye nk'umuyobozi nyuma ngo uri mu bantu bamugwanyije kugira ngo aveho uvuga ko atari muri critère kandi amatora yarangiye ubona guhabwa ubwo buyobozi ibyo reka nkumva nkubwire ibyo ubuyobozi wabajije bwa siberka buyobowe n'uwitwa Michael Ndabaramiye wungirijwe na Claude Ndagije uyoboye akarere ka Mihango ubwo nta bundi buyobozi bundi tuzi ntabwabayeho n'ubwo nta bundi ubwabayeho mbere n'ubwo twasimbuye wari uyobowe na Polinaire nibo twasimbuye nta bundi buyobozi hagati aho ngaho n'ubundi byo nene amaonde yego bizamaze cyane ni twakunisora tutajiste nkore kuri makuru IITV1 hanyuma uburyo urimo gusubizamo bino bibazo biragaragara neza ko ni ngaho nta kibazo gihari no kuvuga mu yandi magambo ese aya makuru y'umucemane wa Kasarani waba uyazi cyabuza na magambo mbore kansubize gute amakuru y'umucemane wa Gasarani no banyazi cyangwa se ntayazi yo bahari cyangwa dahari uno mwanya twaje kwibuka abanyabibogobogo kandi nabahaye makuru y'abayobozi bacu bayoboye siberka niyo nabahaye ariko kwinjira mu makuru rero ni mukanya turava kuri cyayimane wa Gasarane mu mbazi umugabo runaka n'itorero runaka oya nimuve kuri izo amakuru rero twabahaye y'ubuyobozi bwacu bwa siberka buyobowe n'uwo narangije kubabwira mukanya andi yandi uyu munsi suwayo murakoze cyane sawa ni ubwo ico ngico kirasa n'icumvikanye ubwo nyine reka tubyakire gutyo ubwo n'abadukurikiranye ibyo ari byo byose bamaze kumenya message irimo murakoze cyane nibikunda tuzashaka chairman wa hano wenda birashoboka ko yabuze umwanya cyangwa afite izindi mpamvu ariko tuzamuganiriza nawe adusobanure tumenye ko ico kibazo abanyamurenge batuye hano bamenye uko gihagaze kuko muzi ko nta gihugu kindi dufite abarangaje imbere ubwo ko arimwe bayobozi kandi ibibazo byatumwe kubitanga mu buryo bworoshye cyane kandi bwumvikanye nta kibazo gihari kibazo cyogira umuntu ku giti cye ariko nta kibazo kiri mu buyobozi buyobozi turakomeje abonye abacyayimana bahagurutse n'uturere icyenda twose kandi utwo turere icyenda kamwe kavutse nyuma umunsi bantora
ha twari turere umunane to turere umunane twose twari duhari na nkomeza ubwiwe bo sinzi ko yaba yarantoye cyangwa yaratoye mugenzi wanje yarahari mu matora yaratoye mu baworganije amatora yararimo aratora birakomeza so ubuyobozi turakomeje murakomeje ariko none harakandi ka close gatana kuri iryo jambo ese no kuvuga ngo ibikogwa bikorerwa muri Kasarani wowe uri umuyobozi wa Siberika muri rusange ibikogwa bikorerwa muri Kasarani urashobora kubitumirwamo urugero ni kingi kitabere hano Kasarani nakibayemo kandi wampaye uwampaye ijambo kugira ngo nsoze nasengerejwe microphone nani Niba warukirimo nasengerejwe microphone n'umuyobozi wa hano Gasara. Tugana ku musozo w'iki kiganiro bwana Chairman nubwo uri umuyobozi w'abanyamulenge batuye muri Kenya muri no minsi ni iminsi navuga mibi ku banyamulenge aho barimo bakorerwa ubwicanyi ndengakamere kandi si ikibazo gitangiye none ni ikibazo kigize imyaka kugeza kuri none urumwe mu bayoboye bene wanyu mu gihugu cy'ubuhunzi abanyamulenge imitima yabo irababaye irambiwe n'ubuhunzi mwebwe mubabarangaje imbere mubona abanyamulenge bazabona amahoro bigenze gute mubona bazahabwa agaciro gute bakabona amahoro arambye bagasubira iwabo bagatura iwabo cyane ko ari mu mubarangaje imbere murakoze cyane amahoro arambye hari iwacu tuyateze mu wundi tuyateze ku mana yacu n'ubwacu twenyine gusubira hariya no kuhatura no kuhatuzwa no gutura byose bizava mu bumwe bwacu ndetse n'imbaraga tuzashoramo tuzashoramo imbaraga zacu kuko aho twari duteze imbaraga hari muri leta ariyo yacu ubu niyo yafashe ya mbere kutwica ubu rero no kwirwana no kwirwanaho aho umunyamurenge wese ari yumve ko ari we inzira y'amahoro yahari iwacu ureke kureba Bonfils ureke kureba Mike ureke kureba Juste undi ureke kureba undi yiyumvise ko nawe ubwawe uruhare runini bwo kubona amahoro hari iwacu ari wowe nubyiyumvise gutyo nkabyiyumvise gutyo umunyamurenge wese akumva ko ari we mahoro ari ho ipfundo riri ry'amahoro hari iwacu biroroshe amahoro yahari iwacu kuboneka yego reka tugushimire kuba waduhaye umwanya niki wabwira abanyamurenge muri rusange barimo bakurikira iki kiganiro baratandukanye ku isi abanyamurenge muri rusange ni ukubahumuriza no kubakomeza kubera ibikorwa byatangiye kuva kiriya gihe twatangiye tuvuga kuva kare kugeza uyu munsi duha twicwa ijambo ni rimwe ni ugukomera no kwihangana ariko kandi n'ubumwe kugira ngo turebe umwanzi n'umwe udushakisha n'umwe bose ari abakongomani bashakisha umuntu umwe gusa n'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge nitugira ubumwe tugasenyera ku mugozi umwe tukumva ko umwanzi wacu ari umwe ikibazo cyacu harabura iki kugira ngo ibyo bibe haraburaje nawe kugira ngo ntere intambwe numve ko amahoro ya hariya aturuka muri je mu gihe ntari yumvise ko amahoro ya hariya nkayarebera mu wundi ko ari uzazana amahoro nicyo gihe kibitenze wakoze kuduha umwanya kuri BMC Radiant TV ndetse na II twari kumwe yes wakoze cyane kandi turagushimira cyane gukomeza gutanga umusanzu mu rubyiruko hari ibikorwa byinshi ukomeza kuba intangarugero rwose abadukurikiye icyanyuma icyo uvuze cy'urubyiruko vuba aha ngaha turashaka kubashiriraho ubuyobozi butari basanzwe bw'urubyiruko ruserukira abanyamurenge bose hano muri Kenya vuba aha ngaha rwose iyo appointment tuzayikurikirana kuko n'ubukene kandi muzi ko urubyiruko arizo mbaraga kandi bizaba bigiye gutanga undi musanzu turabyizeye abadukurikiye turabashimiye mwese mukomeze mwihangana abanyamurenge mu bihe bibi barimo ariko ijambo umuyobozi w'abanyamurenge Nairobi Haravugwa ati harabura uruhare rwanje nawe kugira ngo igisubizo kiboneke ubwo dukurikiye ico kibazo cibazeho kandi ugishakira igisubizo mwari kumwe naje Bonfils Gapango ndetse na Justin Rutebuka mugira amahoro naho gutaha